Bariyora hano mpatinyaga wabaga n'imbwa, gahunda twaba dufitanye ubu ntago yishe. Kuri uriya mushinga tunarawigaho ubu nkomange cyangwa kambe nicariye hano. Niba uri kunyumva fungura. Nta n'uri kwikiriza ariko nzi ngo buriya ariyo tu. Nuko wicaye wareba gusakurizaho ngo papa ntago yiryamiye cyangwa uri kugira umubyuke. Nta mubyukije se? Noneho nuko wakora iki? Ni gushaka umuntu witwa Gasore, uramuzi? Ubu igihe yimuke. Inzu yari iye se cyangwa yari iyanyu? Yari iyacu. None yabaga hano ari gukora iki? Twari twaramukodesha. Mu nzu imwe se mukaba mu nzu imwe nawe? Ntabwo twabaga. Se ubundi yabana nawe n'iyo nda. Yarakoze arigendera. None se uri gushaka. Genda bwa papa wambaye nimero ye. Ushaka kugera buretse wambaye izanire imbwa. Cyane agigenda. Ikibazo. Agiye kuzana iki? Imbwa. Mufite imbwa se? Turafite. Imbwa nyambwa se? Cyangwa ni wowe? Uri kubona usinziriye? Magambo yakamye shaka. Mpageze ntari bubwohereza magana atatu. Sawa mwari turavugana. None imbwa zirabona musigara. Imbwa ni bandesha. Bashaka uvuze ngo ngo barajyamura. Nzagupfundikiza wese. Cyana kiransuzuguye. Ani cyo kijya kibijyo byara. Kandi wowe biteye. Wose yuzuka ukambwira kuje. Oyu umbwira kuje. Uramvugiza. Kugenzwa n'iki? Telefone nkwereke. Nkwereke umushinga tugiye gukina. Nta mayinitari. Katurebe. Nyine ukuntu umushinga umeze ukumva. Ukuntu deal zimeze tugiye kwiga nyine gutsinda. Nta telefone wishize. Subaye telefone. Nta telefone nkwagaye. Hari umushinga tugiye gupanga nyine ukuntu tugiye kuja. Wo gukora iki urwisha telefone? Nyine ni ibintu bya telefone tugiye kujamo. Hari igihe haba harimo n'inyungu. Ni ibintu byo kwiba telefone. Ni umushinga tugiye gukora. Kugira ute? Kwiba telefone. Kwiba telefone? We Yesu we. None se uhereye ku yanjye? Si pratique nandi gukoranye ntabwo se uri kuba nabishobora. Ni urugero wari uko n'ubu ntayo uri bubone. Ariko se watangira umushinga nta gishoro. Aho nawe uyu muntu amenya ko ari wowe uyifashe. Squeeze uyibika. None se hari iyo uri kubona? Umujyanya kuri rimwe. Uhagurutse mu busana nabona. Wabona iyanjye. Ufite yindi? Nageze nakwereka. Nanjye nkwereke. Nzani yanjye? Yanjye kandi nkwereke nyine. Oya nyine nanjye zana nkwereke. Nyine iyi ni box tujana tubika mu telefone twe. Ntabwo bizi. Ni yanjye twayi. Ntabwo nkubwire deal ukuntu zimeze. Ubare konda kujana telefone mu maraso. Wiki. Kandi uyinsabye. Iyo turiba bwa mbere niyo urajana. Nase nayo kugura turajya. Ubu nuzo abantu bose babikaga nkuko wari wabitse. Niba hano wari wabitse. Hano nuse. Hasi none ndi kubireba. Bo nyine nkubwire. Bomba. Bakubwire shati yo kuko tugiye kugenda. Umuntu wese tubonye ufite telefone. Itari yaba ibitse no kufite. Siko bimeze. Hari aho utakinira ngo. Kibyibushye. Ako cyatwa giterura bagikora amadini. Ari gifite kubaye misa musange. Kuri abantu bangaye. Ira bakaga icyatanu. Ira itatu. Wakora ngiye genda gukiza. Uri kuvuga yowe ho uramba. Uramba. Akibaza ko oya nta midogo tugenda cyo kwa gatumwe. Ikomeye ni wabibwiyeho nde ugiye kubikora? Ugiye gukora wabibwiye wagishije ndi nama. Kuja kuba telefone. Ni weho mbigishije nk'inama none urabyemera. Nasa kugira tuwe telefone nakurangira akazi dukora. Bite abana. Amakuru yanyu. Nani siko nta mafaranga nagenda nyemyewe. Nakabombo. Bo muhumure akabombo banza ariko hari 100 mfite. Andasha. Bo muze kugura bombo sibyo? Muze kugura bombo ntacyo nitwongera guhura noneho nzabagurira n'imbata sibyo? Sawa bayi. Sawa murakoze bayi. Sawa sawa. Kanze ndakuvugisha mwa. Bite sha ruswende. Sawa sawa. Bose meze bite? Meze bite sha? Sawa. Abona ko muri siporo ariko agiye nijoro nakumvisha. Sha siporo zazagoranye. Hanyuma se ndikumva uri kuri telefone ariko akazi ko ubona gusigiye wakarangije. Akazi nagakoze kose ahubwo igisigaye ni nko kurusha kwitembera kuko saa zirageze. Bo noneho ibyo kurya wabitunganyije? Ntabitunganyije. Okay. Genda ku muhanda. Umbwirire Gakwaya hariya umubwire hari amafaranga agiye kuguhereza mu byo ndananiwe bo ndaje mu kanya. Ubwo uyanzanira araguhereza 60,000 uyanzanire hano. Hari gahunda mfite ngiye gukoresha mu kanya wihute cyane wihute uzumereze ibyo kurya sibyo? Sawa. Wihute irukanka cyane rwose. Nibyo nahoze ndakubwira mani. Riba riragare. Kandi dore bosse waba urebe ko wamujijisha nanjye patron Zirike bya hatari. Wowe ukerekeze uburyo ki ataramenya akagare ndijanye. Weho ugenda umwigishe nushaka kumufasha no gusohoka. Kurukisha mani. Ariko mfite ubwoba. Genda. Nyine nabikora nari. 750 urajyamo 750. Zirike sha. Amakuru. Agiye naje kukureba ake mpaka ndakubura. Arye nawe nemereye akazi. Ese shaka ko watinze bura ko nagahaye undi muntu ra? Nusiko kari akazi kata. Ubu rero urikubona inzara yanyishe, ngize ngo turebe induza. Akazi ko nako gukubura ntagakora ngiye. Nashaka kuguhereza ko koza ibyombo mu rugo none byarangiye. Koza ibyo no guteka. No guteka. Ariko byarangiye nkayo ndi muntu ubwo buriya we byarangiye ariko ntacyo nzagushakira kandi kazi. Ako wose ufite wamuha ko koza ibyombo nje ukamba ko guteka. Aho yashaka buretse nta kibazo. Aho ku igare ryanjye nari ndisize hariya. Kandi buranzi guteka. Oya sharika mbanze njye kureba igare ryanjye nari ndisize hariya utasanga baritwaye. Igare? Reka mbanze ndebe igare ryanjye. Ariko intuza igare rirebe. Kandi rero sha. Ubwo warisize mu gipangu. Ndi kurota cyangwa? Igare sindisize ahangaha. Ese ubu rigiye. Irikize? Iriki? Nge ndifashe nshyira igare hano none ubu ngubu rigiye. Mbese hano aho guparika igare? Ese ko ndishyize ahangaha ngiye kwihagarika none ubwo urumva. Nishyira hano hose mu nzu yawe ukarishyira mu gipangu. Reka sha nari nkubiwe none ubwo urumva nari kubigenza gute? Ibibazo ni ibibazo none ubu igare ryanjye rigiye heza. Rishake. Ntabwo byumvikana. Nanjye bari bantumye ku muhanda. Hasi ubu n'ubu nkozikisha. Yambaza inzego z'intuza z'umutekano. Ngiye nshyira igare hano kwihagarika nkagaruka yaribuze koko igare ndishyize aha. Umva ihangane n'ubundi uri umukire uzagurira inka. Igare ryanjye mwumve ndibone. Nese wampa igice. Ariko mfite fagitire yaryo yo ndibuka naho iri koko. Mana yanjye. Na n'umugore ndamubwira nkwikira. Tuza wihangane. Mbasi nanjye ubwo nari nsize imyenda hanze kangende batazijana. Kuko igare uraribona riraza. Ariko sha ubonye ko nawe ndi gutambuka se. Ariko nawe ntabwo ndi gushyira amakenga tu. Ntacyo genda ariko ntacyo. Sawa. Ubu umugore ndamubwira ngo iki koko. Mbese ubu nari ku mbaraga buraryo biragenda gute koko mana yanjye. Si imyago. Dore n'umukozi ndatumye ntabwo yari yagaruka. Abayede. Yewe ushaka abayede. Ushaka bake? Abayede. Iri gare buno yari ari kurishaka. Ni ijye. Ni iryuyu. Akira mwana akira. Na do. Sunika igare tugende. Isunike mugende sha. Sunika igare. Uroku. Uroku kungana nkaje. Sunika igare. Sunika nyino muriza. Sunike. Sunika igare tugende. Sunika urizane. Ariko ubundi byose.